Uko bagira ngo Iyo ubabaye nanjye binkoraho. Yes, ndi iryinyo. Ubundi umutwe urawufata ukawucoca ukawutogosa mu bitoki ndagaye. Guys. Guys, Noheli abantu bataye banye mwihangane. Guys, muze tubahe. Hari ihene yose turayimuzundara. Hano hari ihene. Tugira inda. Amafiriti, supageti. Yes. Guys, welcome. Guys, ubundi ngewe uyu mwaka uri mu myaka ndiye neza kabisa. Iyindi waba kuri macaca. Iyindi Abaga ari gukora. Wasangaga ari ibisazi. Abatabibonye mukomere. Abasa bavugije ukuri, hari utabibonye, hari umuntu utabonye Noheli. Barahari benshi. Mujye mumbabarira. Mwandike muri comment. Uzi inka ziba zapfuye kuri uyu munsi. Guys, abantu batari ihene yose n'ifiriti n'inkoko. Shamwe mwayiriye Mushyire imiriro muri comment. Abantu batabonye Noheli babashyira imiriro. Guys, turabemera, inyama yanjye iraguye. Abantu batabonye Noheli bashyira imiriro. Mushyire imiriro muri comment. Uzi agahari bariho. Ejo tuzabahe. Shaka muncu. Turarya, umva. Komese muncu aya mwagabara. Biraryoshye. Ino yose muremera. Guys, umva, umva ko ibiryo byari byarananiye ariko nabishoboye. Ibiryo byarananiye. Ah, biraryoshye, umva, nawe wabirya bro, ntiwanahaguruka brosi. Bro, see the food, see. Amara Mubona kurya inkoko yose ukarenzaho aka kantu murakazi. Mubona abantu babyibuha. Guys, umva. Mukagira ngo ntibaba bariye do babivuye Nyine ariko nk'ibisanzwe. Reba isahani isigaye ni njyewe ukiyiri. Urya ihene ukarenzaho aka kantu, guys, ubundi Noheli ikakomeza ikenshi. Ikibabaje Enjoy mwe. Ikintu gituma tubyibuha, ndarya nkarenzaho agafanta. Guys, inzoga ntabwo ari nziza ariko reba ibintu turi kumwe ni amabyeri gusa gusa. Umva, twe twitamo Burarirwa. Agasembuye. Burarirwa igire gutyo twishyure. Burarirwa yubahwe. Namamaje fanta haraye. Ahubwo nanjye numamaje mitsi. Ahubwo murebe mu gafuniko ngo harimo tombora. Mubaremere bibere. Burarirwa yubahwe. Cyanjye ndahahaze nubwo mbyibushye. Wowe Siko ndi kubyibuha we. Wowe mpamvu ubyibuha ntabwo uba wariye. Eh, isahani uzi ko ari njye wimaze. Ubu waba ujunjamye umeze nk'umunyamahoro. Oya. Guys, mwabyumvishe, no kuba umunyamahoro nabyo birakora. Ndahaze kisa nkagisigirane. Icyo gikasike banza uhangane nacyo. Nahaga iki nkagisigirane, nta muntu wakijya muri aha. Dore n'amafiriti turayahaze, ihene yose turayimaze, muzaze mbaremere bashu. Kirimo kwifata. Wabikuyemo rero. Ya. Imiriro. Guys, tugiye gushutinga kandi gashegu. Bishegu uraca, murabyemera cyangwa no? Guys, urabona ko tubisigaje kandi bari abantu baburaye. Rero tutabamenya ngo tubaremere. Bajye bandika baze tube. Ebe ndashaka fotora indabyo. Guys, murebe kiriya kigabo cy'umudigi kimeze nka Fireman. Cyahaza umuceri n'ihene yose, baraducuze, baraducuze. Guys, ndariye, ndahaza njye. Zana mbafotore. Guys, umva bancuze. Dore mbese ibisinzi. Bamaye. Abantu bavuze ngo tuba turi kunywa amazi. Kandi ngo Amazi amera gutya. Umuntu utaranywa aka kantu mwemereye agakesi kose. Oya. Ndava biri kunywa inzoga njye do guys, ni agafanta. Kantu ndakwemera bro, kamara icyaka. Byose se ko mutakiri? Ariko ciki, nubwo uba uvuga ngo kamwe. Ciki, ubwo uba uvuga ngo unywa inzoga, reba ukuntu wayifashe, reba ukuntu cyayifashe. Si gutya babifata. Wa mwana, uzi ko bagira ngo ni amazi. Ataka. Rero ko cyayipfunda ewe. Amazi ndakaba mu kanya. Kandi ngo kamwe kishe umugabo niko bamaye konyine mwanguriye. Mba ndi kwinywera agafanta. Ihene irabananiye. Ihene twayihaze, muhamagare. Mwariye mwabikariza. Inyama zindi tuzarure. Hari izindi nyama bro. Ariko mwana, kari uba ahantu habi, nubwo mba naje kukuvumba Noheli. Mushyireho n'irire bro, kubera iki? Do. Ahantu hanjye hareba. Arara n'amasafuriya n'amabuni. Bro, abasiribateri niko tubaho bebe. Abasiribateri turenjoyi. Hajya rero. Ariko ugira n'indare, uracyarya twe twavuye. Ah, umva naryohewe. Umva muzaze mbahe. Oya se, ubaye iki? Ah, ihene. Ese uzaba ukiyifite? Nzagura indi. Ase. Yenzi zigura buri munsi, bro. Welcome. Imifupa se urinda ugurisha se? Ejo si umunsi. Iyo mutemiye ubwo siriya mifuka yose muzayimara. Sha guys, reba inda noneho ndagasa. Riba njyewe se. Mvuye kwa mama, muraza kuhabona kuri TikTok na kure y'akavideo. Uyu we wajya. Ndiye isombe. Kwifata k'imbere. Ndi kugufata. Uyu we wagira ngo Ko numva ntajya nari arya. Nari muri mood yo kunywa inzoga. Inda ntabwo igaragara, wagira ngo ntabwo yariye. Ariko ndarya. Simwanshuze se? Inda. Ibibazo, mvuye kwa mama turiye Inzoga ni isombe. izanjye bro, ndazinywa zose. Iparato yose turanayisize. Tuje kurya ihene kwa Nutsi. Ihene kuko mba nayiryoheje. Ase chicken naho ko ndeba bari kukwaka inzoga sha, kariya gakesi urabona ari ndurakanywa. Nibanywe, ntabwo ndajya muri mood yo kunywa inzoga. Ndetse nimba mwahaze mwakwandura. Umva. Murabisigaje sha. Turanywamo bebe. Ariko iyi nkaritasi yari ifite ibivuta. Rebera ubu wabona isabune yo koza. Bavuga ngo iyo umuntu Aya mavuta wagira ngo nayo mu ntuza. Bavuga ngo umurenge usiga inzara. Aya mavuta wagira ngo nayo mu ntuza ceke. Munyiwe. Ahandi. Amagambo mu bifunge. Ahandi hari ukuntu ucengezamo intoki gutya. Yego yigo. Agahita haza. Arase ko babona. Ihene nayo ni mbi, ifite amavuta afatana. Reba na biriya ntatanga. Ngo hariya. Hano naho haburamo mayoneze. Jesus. Yes. Ndabakunda cyane. Guys, no se. Ubu Karine. muzadusangira inkoko, abafana banjye ko mwagiye mumfana ko Bajye bagufana. Ko nkora udukomedi tw'ubu. Urumva nshaka kunywa kuri fantasi, hageze iracyarimo. Gira ngo usome. Gira ngo usome. Ndumva inzoga nayo ishaka. Umukaritasi ngo ntabwo ashaka kunywa inzoga je. Jesus, mwamubonye? Reba ukuntu agapfundura. Wayibonye? Nese iriya yashizemo? Christmas iraryoshye. Aha, Iriya yashizemo. Mwamare. Guys, twabereka ukuntu turi kurya rero ihene yose. Thank you so much, turabakunda. Byahaze, dore biyisizeho. Muryoherwe. Basize urubavu rwose sha. Oya se. Bye bye. Nkaritasi yari ifite amavuta. Bye bye. Siko utabirya bikonje. Ibi ngibi. Nta nubwo. bakoza mu kanwa. Aya mavuta wagira ngo ni aya hahandi ufite, ufata Si intoki gutya. Hahandi hari abantu bataha. Ufata intoki gutya, ugagiramo gutya, haza amavuta ameze gutya. Noneho hari umuntu nabonye ushyiramo ukuboko kose. Akaboko kose, ngo uwo mwobo wabungana iki? Uwo mwobo wabungana. Maze n'umutwe wajyamo. Uwo mwobo wabunga gute? Maze n'umutwe wajyamo. Yaba ari Kuhacamo agahinja. No, ibaze, urebe, ibaze umutwe w'agahinja. Agahinja se aba ari kanini, ucamo urabona aka gapfunsi konyine kakwanga kujyamo. Oya, uruhinja se ruba rufite agapfunsi kangana Ni gute? Imana Reka. ibikora. Reka. Uruhinja ruba rufite agapfunsi kiteranyijeho gutya. Ni Imana ibikora. Ubaza aka ngaka buriya ugahatirijemo, ugakomeza ugacomeka, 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 pya. Ni Imana ibikora. Se kajya mu Gazi turabatsunda, ihene irarangiye.